Noneho ndi kurya, umugore yemeye kungaburira kabisa. Noneho nta mpamvu yo kumva bitagira isosi. Dore aho ngana isosi ifashe kabisa y'ibishyimbo. Guys, ntabwo muzi ibyabaye. Umunsi nanze kuja mu kazi. Uvuga ati kugira ngo njye ngomba kuhirirwa. Niyo mpamvu ari kungaburira, simumuzi. Umugore mfite aha yewe arutwa na radiyo. Bimwe na bimwe ni jye wagiye urabyikorera. Nta sinzi niba abagabo bose barashatse nkanjye kabisa. Umugore njya mu kiyede, abantu mureba episode umugabo warushye murabizi. Njya mu kiyede namusigira posho, ngasanga yansigiye yagize ubute bwo guteka akagura irindazi rya 200 n'amazi shanga bari byonje. Umunsi wo nabonye nazagwa munsi y'igikwa, mpitamo kutwitekera bamfura we. Niba nawe uri umugabo ukaba uri kureba ino video ukanseka, ibyo birakureba, ntabwo nazicwa n'inzara sha, kandi mfite amaboko nyine. Ubwo ni ubwo ngomba kubyakira, ni nk'umusaraba wanjye tu. Gusabye niyo umugore wanjye arangerageza. Noneho natetse akawunga kunyongerera imbaraga. Ibaze nkawe irindazi n'amazi ba, umuceri utagira isosi umaze kabiri mu safuriya ba. Yego, unitekeza agatera imbaraga. Muna nitekeye n'udukaroti n'udushyimbo, ndi kwirira neza wa mfura we, ubu nguwe neza. Ubwo ntayo ngayo nyine. Umugore, ubwo rero iyi video ikintu wakuramo, umugore ntakange guteka ngo nawe ubyanga. Abagore bagira inzira nyinshi. Hari igihe ushobora kumubura mu rugo iminota 5, hari ikigabo kimwakuye kaja kumutama inkoko wa mfura we. Yakanga guteka ashonje. Niko yakanga guteka ashonje, aba haze nyine akagati kiriya. Undi dore umugore nta n'ikintu mupfana. Yemwe akanirire mwihorere, none nakora iki? Kuba nawe ugikubita umugore no kugira ngo umwirukane se, bazambwiye ngo isafuriya n'ikiriko dufite tubigabane. Twabigabana ute? Ni kumwihorera nk'iko ibyanyu nyine. So guys, iyi video ugomba gukuramo isomo. Mara umugabo wikomplika ngo ntiyateka, dore njye nabitetse ubundi kurya ndi kumeza. Ibaze ko nanamubwiye naza ajye kurya natetse akangasha. Ngo mbese ni umugore mfite nishano cokoze ye, niba ari guca n'abandi barongora njye narumiwe. Umugore uzi umugore utabwira ngo basi nabitetse ngo no kumeza untera apeti. Ngo nyine apeti wa mfura uyishakamo nawe warangiza ukirira, none wabigenza ute se? Abagore bari hanze aho cokoze njye nibaza niba abagore bose mbona ariko bameze. Niba nziza ubukene, ese kuba ndi umukene wenda ibintu ntibyazagenda neza. Ariko abayansuzuguye cyangwa aturutse mu gikoma cya avoka. Guys, biteke wirire umwihorere, ubuzima bukomeze kwenderera. Ndabakunda, ni Bosco Kirundo, kuri subscribe. Ciao ciao.